Kandi gukora gushaka amafaranga ko ari ukugira vuba kuzarira. Nabikoze muga. Washyize mu mazi. Yego, rero bitegure, wabonye ko amafaranga noneho yatangiye kuza. Nayabonye, ari kuza, Mana. Wayabonye ko yaje? Ndi kuyabona. Yewe we, Yesu we! Mana we! Wayabonye? Ngaya nayabonye muga. Ibyo wabyizeraga? Oya, ntabwo nabyizeraga. Yes, reka nizere ko umeze neza, udukurikirana umunsi ku munsi, ukoze subscribe ni gushimira cyane. Nawe utarekora, uyu ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ntabwo nsakuza cyane kubera ndi muri salo y'abandi, ndi mu nzu y'abandi, ngomba kwitwara nk'umushyitsi nyine, nkanitonda cyane. Rero bucece mu gace nk'uko bisanzwe, nyuma nkakora niyo gahunda yanjye mu bice biba bigiye bitandukanye, kandi sindi butinde nanone. Uyu munsi rero nkaba ndi kumwe n'umubyeyi, tugiye kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye. Hari inkuru agiye kudusangiza rero, inkuru nziza byanga bikunda. Namwe reka mufashe cyangwa tuyisangize abakunzi ba Sawa Social. Umeze neza, mama? Meze neza cyane. Mwise mama kubera ko ndeba ukenyeye nk'ababyeyi nyine. Ndi umumama n'ubundi. Okay. Inkuru ugiye kudusangiza imeze gute? Inkuru ngiye kubabwira ni inkuru mpamo. Ni umuganga navuganye nawe, nabonye ari gukora ibintu bidasanzwe. Ni umuganga se ugiye kudusangiza? Ni inkuru y'umuganga twabashije. Inkuru y'umuganga se cyane inkuru yawe? Ni inkuru yanjye ariko irimo n'umuganga. Muganga twavuganye. Umupfumu? Ni umupfumu, ariko mu rwego rwo kumwubaha mwita umuganga. Yego. Twaravuganye, nabonye ari gukora ibintu bidasanzwe. Nanjye nifuza ko namuhamagara muha agashimwe k'abakuru. Agashimwe k'abakuru ni agakibwo? Niba ari agatabi, niba sinzi ukuntu babyita. Okay. Njyewe reka nsubiremo abantu badukurikiye kuri Sawa. Uyu mubyeyi yari ampamagara ambwira ati: "Kiraso, hari inkuru ushaka ko usangiza abakunzi ba Sawa, inkuru nziza cyane." Ubu akaba ariyo tugiye kubasangiza. Iyo nkuru rero, reka turase ku ntego ko gutinda gihemba nguruka, nanjye ngira ngo njye gufasha n'abandi bantu. Iyo nkuru imeze gute? Turasa ku ntego. Uwo muganga ngo wamuha agashimwe kwa gatabi k'abakuru, aho ibyo bisobanuye iki? Birasa ku ntego, twebwe twumve ibyo ari byo. Twaravuganye n'uwo muganga, mubwira ko nkeneye ubukire budasanzwe, ambwira ko azabinkorera. So ni Imana, ko Imana azi ko ari itanga ubukire, ubwo bukire. Oya, ni umuntu ariko nawe afite imbaraga zidasanzwe. Ubwo se iminota wagiyemo se, ya iminota bajya bavuga cyangwa se ibi? Nta kindi kintu yambwiye ngomba gukora. Yambwiye ko icyo nzakora nzagikora nyine hari n'abandi bari kureba cyangwa n'abandi babyumva. Niyo mpamvu nabashije kuguhamagara ngo ndebe ko ibyo bintu koko yabikora. Arabikora ndeba se? Turase ku ntego two gutinda. Kiroso, nanjye nizeye ko ari bubikore kuko twaravuganye arambwira ngo arabikora. Niyo mpamvu naguhamagaye ngo abikore nawe turi kumwe. Nagize ubwoba. Tuvuge ibintu mu mazina yabyo n'ibiki akora. Namusabye ubukire bw'amafaranga menshi adasa. Wamusabye ubutunzi? Yego, ubutunzi. Mbese ndeba ukuntu wose urakennye. Ndakennye Kiroso, nkeneye amafaranga. N'aha hantu ndeba hameze gutya koko? Ndakodesha, nkeneye nanjye kuyigira nk'inzu ari iyanjye. Umugabo se ari hehe? Ntawe. Sinzi aho yagiye, nanjye aramubuze. Yarahukanye? Yagiye atambwiye, buriya azagaruka. Urashize, abagabo nabo basigaye bahukana biswara. Reka nkore icyanzanye. Uwo muganga yakubwiye ko agufasha hari uko tuhageze se? Azi ko twaje ahangaha? Ya, ntabwo azi ko mwaje. Njye nabikoze kugira ngo nkuhamagare nk'umunyamakuru, kugira ngo ibyo bitangaza yambwiye akora, ko azampa ayo mafaranga, kugira bikore nawe ureba. None se muhamagara yaguhe turebe nimba arahita yakuzanira. Oya, njyewe naramubwiye ko nzamuhamagara tukavugana. Arambwira tuzaba uri mu rugo uri wenyine, nkubwire icyo uzakora kugira ngo bikunde. Ubwo rero ni ukumuhamagara akambwira icyo nakora. Okay, muhamagare nanjye niyumvire ta. Njyewe mwa bantu mwe nikundira amakuru, kandi ikintu cya mbere ni amakuru. Nanjye Amakuru. buriya sinjya nizera cyane ibintu umuntu anyibwiriye turi twembi. Biba bisaba ngo mbe ndi kumwe n'undi muntu nawe abyumve cyangwa abirebe. Amaye nka data. Sha, mundemere, dore igihe babahereye ntimume ngengere ubwoba, ariko ngo akora amafaranga ari aya eliminati, ari cyangwa ari ibidayimoni. Ndabyizeye, agomba kuyampa. None se wamutahuye gute kugira ngo umenye ko atanga ubwo butunzi bwawe? Oh, nigeze kubona abantu barenze nka bane cyangwa batanu yabikoze birakunda. Utari kwitoza. Allo? Allo, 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 allo! Amahoro, umugisha n'ubutunzi, mwana wanjye. Mugabo, wiriwe neza? Mwiriwe neza, mukobwa wanjye. Ni wa mudamu mwavuganye. Yego. Wari wambwiye ngo nzaguhamagare uyu munsi. Yego, ibyo nakubwiye byose wabibonye. Nateguye ya mazi wambwiye na bya bihumbi wambwiye nzaba mfite. Yego. Ubu nyine narindi kugira ngo mbwire icyo Bingahe? nkora. Yambwiye ko ngomba kuba mfite 5000. Ubu rero ndabifite, nari nguhamagaye ngo mbwire icyo nakora. Ni igihe rero cyo kwitegura kwakira ubutunzi, nawe ukava ku cyavu, ukagira amaboko, ukaba umuntu ukomeye. Ariko rero mwana wanjye, wamururije. Gute se kandi? Ndabibona rwose, wamururije. Ntarabibonye se? Ubonye se bimeze? Ndabibona wamururije. Ko abanyamakuru N'abana atari amaraso yawe. Abanyamakuru. Oya, humura, ni umunyamakuru w'inshuti yanjye. Arenga icyo aho ngaho, n'uwo muzasangira ubwo butunzi arakora icyo, aramara icyaho. Tuzabusangira, ni inshuti yanjye, ariko nagombaga no kugira ngo umuhamagare nawe arebe ko. Yuma, ntibaduteze amahembe ko batangiye kutwiyama? Ese mugo ibyo ukora ntabwo byemewe cyangwa ntabwo bishoboka? Ko numva utangiye kudidimanga, ariko ntugire ikibazo, ntabwo abakuru bajya babeshya. Iyi ni isaha yo kwakira ubutunzi. Yego. Uryiteguye rero? Nateguye amazi. 5000 wabishyize mu mazi nk'uko nabikubwiye? Reka nya. Njye sindi buvuge. Yego, waba wamaze kubikora. Kuzarira, mwana wanjye, kandi gukora gushaka amafaranga ko ari ukugira vuba, kuzarira. Nabikoze, muga. Washyize mu mazi. Yego, rero bitegure. Muga, nayashyizemo. Yego mwana wanjye, ndabona byose wabyubahirije. Ubwo ugiye kuvuga aya magambo, uzajya usubiramo ibyo nkubwiye, hanyuma amafaranga, ubutunzi washatse, bakuru babukugezeho. Ubwo uti: "Babyeyi, ndabizi yuko ubutunzi ari ubwanyu." Babyeyi, ndabizi yuko ubutunzi ari ubwanyu. Tubwira muti: "Babyeyi, ndabizi ko ubutunzi ari ubwanyu." Babyeyi, ndabizi ko ubutunzi ari ubwanyu. Nanjye niteguye kubwakira kugira ngo mve ku cyavu. Nanjye niteguye kubwakira kugira ngo mve ku cyavu. Kandi ntabwo nzigera mbasuzugura cyangwa ngahishe izina ryanyu. Kandi ntabwo nzigera mbasuzugura cyangwa ngo ngahishe izina ryanyu. Mwana wanjye, bakurikira rwose, wabonye ko amafaranga noneho yatangiye kuza? Nayabonye, ari kuza. Wayabonye uko yaje? Ari kuyabona. Yewe we, Yesu we! Mwana we! Wayabonye? Ngaya, ngaya, nayabonye, muga. Ibyo wabyizeraga? Oya, ntabwo nabyizeraga, ntabwo numvaga ko. Ntabwo abakuru babeshya, tuba tuzi ibibazo byanyu. Noneho ibi ni iki? Tuzi byose kuri mwebwe. Ugize umutima akaza akadusanga, turamufasha. Baye amafaranga. None se muga? Turamufasha rwose. Muga, iki kibazo cy'amatsiko, amafaranga ubu si arimo ibigini ko ndebaje amafaranga amanutse mu kirere ahise yuzura mu ibasi? Ibyo ubonye bifate nk'ukuri. Ubundi ubwo ngubwo we wateye urugo. Ibihamya byose ugomba kubihabwa n'uwo mwana w'umukobwa, kubihabwa n'uwo mwana w'umukobwa. Natangira gukemura ibibazo bye, nibwo azabibasobanurira neza. Ese muga, mubwe mukorera he? Ahantu hose waba uri, dutanga nimero ya telefone, hanyuma tukamufasha aho waba uri hose ku isi. Muga, ndagushimiye pe, ntabwo nari nzi ko aya ngaya wambwiye ariyo yazana aya mamiliyoni yose. Ibyo ubona ni bike rwose. Muga, none se mu Ndakumva. Nk'umuntu uyashaka mu madolari cyangwa mu marundi cyangwa mu yandi manuza, nayo urayamuha? Ubwoko bwose bw'amafaranga waba ushaka. Mugabo, urakoze. Ubwoko Urakoze. bwose. Yasabwe iki nyine kugira ngo umuhaye aba abonye aya mafaranga magingo aya ngaya? Mbere yabanje gusabwa iki? Musaba iki kugira ngo amugereho? Cyangwa umuntu uwo ari we wese nk'uko abahamagaye akabaye ngo muyame, nta kindi asabwa? Icya mbere ni ukumva ko yakeneye. Icya kabiri, abakuru barategeka, bagasaba agatabi. Iyo ubyoboye Agatabi yaguhaye itabi kangahe? ry'abakuru, itabi ry'abakuru sha. Yaguhaye agatabi kangahe? Ni 202,000, ntabwo ari menshi. Yamuhaye. Ibyo namwoherereje. 202. Wari ufite icyizere? Ariko nawe ndumva ubaza nk'ushaka nawe ukiri ubutunzi. Kuko nari numvise ko abikora, ariko ubu ngubu ndabyemeye. Umuntu asabwa amafaranga y'agatabi gusa, nta kindi mumusaba? Ni ibyo gusa rwose. Iyo wubahirije ibyo abakuru bakeneye, birakunda. Muri iyo condition mugenderaho. Ni ibyo rwose. Okay, murakoze cyane, reka mbashimire kandi ibyo mbonye ndabibonye. Ngo ibindi Mu mukobwa wanjye wamutereye urugo, mu mukobwa wanjye. Muga, urakoze, ni ukuri ndagushimiye cyane. Ntabwo numvaga ko byagenda gutya. Ubu se Ibase yuzuye amafaranga. N'umugabo we wamutaye wamumugarurira, bigashoboka? Uvuze ngo iki? Umugabo we wamutaye wamumugarurira, bigashoboka nkuko yamutaye? Ya, ibyo biroroshye. Oya. Kandi Yantaye nta mafaranga mfite, ubu simukeneye, nabaye umukire. Yahaye nka data. Oya. None se ibijyanye n'umutungo nibyo mutanga gusa, cyangwa hari n'ibindi mukora bigiye bitandukanye? Nta na kimwe icyo umuntu, ikibazo cyose umuntu afite turamufasha. Okay, urakoze cyane, nimero zawe turazishyiraho ubwo Iyo ibindi baba bakwibye, iyo Murabigaruza. waba ari ubwo butindi bwakokamye, Aya mafaranga rwose iyo waba ndabanteye nanjye utagira irari. ubwenge, turagufasha ukaba umuntu Amafaranga nanjye muzima. anteye irari, umva. Yego. Urakoze cyane, reka ubwo nimero zawe tuzashyira ku kiganiro. Ntukampamagare nk'abashumba ngumva. Oya damu. Urumva. Mbabarire, mbabarire, babyeyi mutaneze ibyo bidayimoni byanyu, ibidayimoni bizana amafaranga ageze nk'ibya mitanu ubu ngubu. Ntabwo.